bakunzi bacu bakunze urubuga rwacu kuri kuriganza ndetse no kuri tsinda twongeye kubasuhuzaho muri hose aho duhurira hose nongere mbasuhuze nagira mukomere cyane abari mu rwanda abari mu mahanga ndetse n'abari hirya no hino ku isi iyo ni umwanya wo kugira ngo dukomeze twungurane ibitekerezo kandi dukomeze tuganire kandi tugenda twungurana mu buryo bugiye bunyuranye niba iri kuvugwa hirya hino no mu rwanda ndetse tunakoraho aho ubusesenguzi buke ariko uyu munsi turagaruka ku biri kuvugwa hano mu rwanda cyane cyane ndetse mu duce tugiye tunyuranye mu rwanda no hanze yarwo hano turagaruka kuri iyi nkuru ya hano igoma muri repubulika iharanira demokarasi ya kongo aho bavuga hapfuye umubare w'abaturage benshi ndetse bagenda bavuga bati abaturage batigire ingano abaturage bapfuye haravuga icumi haravuga mirongo ine n'abandi uyu munsi rero ngira ngo hariya mu igoma bavuga ko abaminisitiri boherejwe gukora iperereza ku bwicanyi hariya mu repubulika iharanira demokarasi ya kongo hano igoma bakirijwe imyigaragambyo n’imyigaragambyo y'abaturage mu burundi naho mu burundi ni igihugu duturanye nacyo ituranyemo cy'u rwanda bavuga ko rero itabara nayo iri kwigamba gusenya umunara uyobora indege hariya mu burundi bakavuga ko nanone hariya muri repubulika na demokarasi ya kongo hagabwa igitero ku bashinwa ndetse abashinwa bagapfa bacukura mu by’agaciro mu gihe bari batwaye imodoka zirimo zahabu bakavuga ko ari inyishya ari inyishyamba rero zabagabyeho igitero aha rero ngira ngo ni hano mu bice bitandukanye polisi ya Isirayeli mu ntambara n'amabuye n'amasaso n'ibiki byose hano ni na bavuga yuko abimukira baturutse muri eretireya na polisi ya isiraheli mu ntambara y'amabuye n'amasaso mu rwanda rero naho ibihavugwa bigiye binyuranye ni byinshi cyane kugira ngo twagiye tugaruka iyo tugarutse gatoya ariyo duheraho kugira ngo tuze kuri ibi ngibi byo hanze twigarukire cyane ku mfungwa zacu zifunze cyangwa se ku mvu hari ngo imbohe cyangwa se imfungwe cyangwa se abari muri gereza ngo babite imfungwa n'abagororwa ariko byose ni byose ni ugufungwa imfungwa tujye tugarukaho ni imfungwa zigiye zinyuranye ubuzima bwazo ngira ngo muzi ko bugiye bugoye nko kuri karasire mabure we ubwo duherukana yadutangarizaga yuko ubuzima bwe avuga ko butameze neza cyane cyane we akaba afunganye ngira ngo mpuheruka ko yari afunganye na sibomana sirive wari sokerete jenerale wa efud iyi nkingi ariko ubu ngubu akaba hari yaragiye muri dalifa umurinzi sibomana sirive rero nawe utamerewe neza avuga yuko yabyimbye ibirenge kubera inkoni ni yakubitiwe gisenyi n'ibiki niwe ubana na karasire maburayi babanaga ariko bakanga barabazaniyeho undi muntu wa gatatu karasire tubwira gato umuntu utubangamira cyane wagira ngo yaje muri misiyo kugira ngo aduhungabanye kuko igihe bakabaye bafashe agatotsi cyangwa se bakabaye bari ku kumedita baruhuka undi nawe wabajaganya cyangwa kubitagura ibintu ukabona ko mbega iki ari ukugira ngo bataba batabasitabure cyangwa bumve ko mbatekereza karasire mpabure rero ngira ngo uko afunze ngira ngo urumva ko abandi mu gihe bafunze mu gihode cy’abandi bantu cyangwa bashobora guhura n'abantu benshi urumva ko kugira ngo ahure n'abandi bantu biragoye bitewe nawe n'uko ari cyangwa se n'aho afungiye ibyo ni ibibazo nabyo yagiye agaragaza ariko akaba avuga ati nkeneye ibitabo byo gusoma mu bundi buryo kugira ngo ubushize twari twamu yari hari ibyo yari yadutumye tubasha kubona kimwe kindi kugeza n'udutara tutarakibona, ariko uwo duherutse nabwo hari ibindi yatubwiye ati nanone mushakirize ibi ngibi nabyo ni bibiri nabyo ubwo tuzagerageza eee dushakishe turebe ko tubibona ariko byari byose hari ibiboneka n’ibibura ubwo rero muhawe ikaze abashaka kujya bamusurara bari kure ndetse n'abari hafi ndetse n'abandi abandi nabo ibyo ari byose mu makuru yaho tugenda tuyakurikirana bari aho muri rusange ubwo rero ni ku kibazo cy'imfungwa imfungwa ni bucucike ni bwinshi cyane twagarutse cyane ku buryo burambuye uyu munsi ku mfungwa umudamu tutari dusanzwe tumenyereye na none ko tutari tuzi ko afunze na benshi ntibari bazi ko yageze mageragere aho bita maderedi umudamu wa bicahaga abudura nawe rero bari mageragere ku byaha neza neza bisa n'iby'umugabo we kuko birimo n'ubufatanyacyaha twayigarutse irambuye hari ahandi murayibona cyangwa se muzanayibona kuri uru nuko rero abatabasha kuyibona murayibona muzayibona cyangwa muyibone ku mbuga zacu tugenda tubagezaho nuko rero turacyakomeza twabaciraga ku mayange y'ubuzima mu rwanda nyirango burakomeje butari bwiza kubera izamuka ry'ibiciro n'ubukene bugiye bugarije abanyarwanda mu buryo bugiye bugaragara ibibazo bya taransipoti ariko uyu munsi imvura iri kugwa turabona iguye wenda wasanga igwanye umugisha n’itagwa n'ibibazo twigarukiye rero hano muri repubulika Demokarasi ya kongo bavuga ko goma abaminisitiri boherejwe gukora iperereza ku bwicanyi buherukanka bakirijwe imyigaragambyo bavuga ko igipolisi cya repubulika y'idemokarasi ya kongo cyatatanyije urubyiruko rwagerageje gufunga umuhanda goma gomasake mu gihe itsinda ry'abaminisitiri bavuga ko nyine uyu munsi igipolisi cya repubulika Demokarasi ya kongo cyagerageje gutatanya abigaragambyaga bagerageje gufunga umuhanda ngo masake mu gihe itsinda ry'abaminisitiri baturutse ikinshi byashakaga kujya ahitwa nyabushonga aho bivugwa ko imodoka zari kumwe na minisitiri w'ingabo jean piyeri Bemba zatewe amabuye bavuga yuko mu ijoro ryo kuri uyu wa gatandatu nibwo intumwa za guverinoma zoherejwe ku mabwiriza ya perezida Kisekedi zajya zigoma kugira ngo zikore iperereza ku bwicanyi bwakozwe n'abashinzwe umutekano e, kuwa gatatu ushize aba baminisitiri rero mu gitondo cyo kuri iki cy'umweru itariki ya gatatu nzeri bagiye mu gace bita ka, katoyo ku muhanda w'ivitsumbi ahari urusengero rw'itorero no? wa zalendo byateguye imyigaragambyo iherutse kugwamo abantu benshi kugira ngo bakore iperereza bavuga rero ko ari wazari kuko byatangajwe nuwobitapatikri pak umuhuzabikorwa w'umuryango velanda mutsanga muri kivu y'amajyaruguru insoresore zateye amabuye imodoka zari ziri kumwe na minisitiri w'ingabo jean pierre bemba nyuma yuko abapolisi bagerageje kuzitatanya aho zari zafunze umuhanda igipolisi rero kikaba cyafashe moto z'abamotari bari bafunze umuhanda ndetse hatabwa muri yombi impirimbanyi nyinshi zirimo uwitwa jack sinzahera hano rero inkuma ikomezi kuvuga ko ngo guhangana kandi kwagaragaye mu bindi bice by'umugi aho abamotari bafunze umuhanda mu nzira izwi nka kilometre, kilometre temoi no mu duce twa katoyo namajengo iyi nkuru rero dukesha actuarite pue cidi iravuga ko abaturage bigaragambya basaba ko guverineri generale constance dirima uyobora Kivu y'amajyaruguru yirukanwa ibi bikaba rero bije mu gihe mu mujyi wa goma bataribagirwa amahano yabaye ku wa mirongo itatu kanama ubwo abasirikare bicaga abantu bivugwa ko bagera mu ijana bari mu myigaragambyo yamagana magana monesiko yaje kuvamo ubwicanyi bukomeje kwamaganwa n'amahanga na rubanda usibye minisitiri w'ingabo uretse usibye minisitiri w'ingabo iri tsinda ry'abaminisitiri ririmo kandi minisitiri w'umutekano w'imbere mu gihugu wabita pita kazade w'uburenganzira bwa muntu n'ubutabera ndetse n’umugenzuzi mukuru wa efardese hano rero ahangahangira ngo iri ngiyi ni imwe mu nkuru iri kuvugwa hano mu rwanda ndetse avuga ko yasohotse kuri cd yaka akituwate cd puwekomu iyi ikaba yanatangajwe na hano n'ikinyamakuru cy'abantu mu rwanda nanone itariki eh, zitariki zanone ku itariki ya gatatu z'ukwa eda bbi saamunani kinyamakuru cyabwiza hano mu Rwanda aka rero muri RDS ngira ngo murumva ko ari imyigaragambyo ko ati ni myigaragambyo ikomeye yavuga yamaganaga cyangwa se ya urebye icyari kizanye riri ririyatsinda ry'abaminisitiri bari boherejwe na president antoine kisekedi bagahita bakorerwa imyigaragambyo yari yagumayo bakavuga ko iyo myigaragambyo yari yabaye ndetse twanabonaga amazu agenda ashya bamwe bakibaza batesi aba ni abaturage bari kwamagana muneziko kugira ngo ingabo z'amahanga zigende niba se babyamagana bakajya no gutwika amazu y'abaturage kandi atari aya leta byo byaba ari ibiki noneho urabona ko n'abaje gukora iperereza kugira ngo bamenye neza icyari kiri inyuma y'ubwo bwicanyi bahigereye urumva ko nabo nyine hajemo ikindi kintu ntawamenya rero ko ndumva iri mu bibazo ndetse hari n'abavuga bati wasanga hari n'abiganjemo cyangwa reze filite ushobora gusanga zari ziri no mu iyo ntuza no mu bigaragambya kugira ngo nyine bakomeze batere akaduruvayo cyangwa se bakore n'ibidakorwa cyo bita guporovoka harimo rero ndumva ababivuga babivuga mu buryo bugiye bunyuranye ubu rero numva ko cyari igihe cyiza cy'uko niba perezida wa gisirikadi yari avuga ati ibyo bintu koko birababaje reka tujye kureba ibyo bintu ikibiri inyuma turebe uko bimeze ni mu gihe muri kongo repubulika y'idemokarasi ya kongo igihe byacikaga mu burundi naho baravuga ko ibinyamakuru bya hano mu rwanda nabyo bikomeza bivuga yuko mu burundi nabyo ku kibazo cy'umutekano nabyo bitoroshye kuko bavuga ko burundi reyedi itabara ngo yigamba gusenya umunara uyobora indege hano rero bakomeza bavuga ko umutwe witwaje intwaro wa reyedi itabara urwanya ubutegetsi bw'uburundi urigamba gusenya umunara uyobora indege uherereye ahitwa gihungwe gihungwe mu ntara ya busanza mu ijoro ryo ku kabiri nzeri mu mwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na gatatu urumva rero ko niba leta itabara igeza aho ijya gusenya iminara i burundi muri congo ntihariho rushitanye cyangwa se bitoroshye rutoroshye urumva ko ibibazo byaba ari ibibazo biza mu bindi muri ibyo bihugu byose mu rwanda na ho batiwacu natwe n'umutekano umutekano ni wose ariko na hano mu rwanda ngira ngo nkuko twari twabigarutse cyangwa se tugenda tubigarukaho hari uduce cyangwa se sinuduce tuvuga ko amarondo nayo ameze nabi kugeza naho abagore nabo bari kubaraza amarondo ku manywa cyangwa se abagore nabo nta kutuza abagabo bararara amarondo nijoro abagore nabo bakarurutse ko hari uwambaje bati amaronde se abagore na nijoro barara amarondo we icyo ngicyo hari amarondo bita amarondo y'umwuga abanyerondo icyo nari natanga ajaririya ni abanyerondo ubona ko bari bihariye bambaye ingutiya n'ibitenge nicyo ubona ko bari abiyemeje mu midugudu nabo mu masibo ariko hari amaronda asanzwe azwi hano mu rwanda ariyo nayo nta wari uzi ko mu byaro bayarara kuriya ariko nko mu mijyi ho n'abo bakobwa bo basanzwemo na nijoro hariya ubona bambaye imyenda baba bari ku nkeya b’abakobwa bo barahari rwose barara nijoro bagenda barara bagenda bagendana n'abagabo mu ijoro rero ryakeye humvikanye bavuga ko humvikanye amakuru y'igitero cy'abitwaje intwaro baturutse mu ishyamba rya rukoko riherereye muri bubanza bashaka kwinjira mu baturage nko umunyamakuru wiyita kingi umurundi yabitangaje bavuga ko uyu munyamakuru ukunze gutangaza amakuru agezweho mu burundi mu ijoro ryo kuri uyu wa kabiri nzeri ya gisati abo bitwaje intwaro barasanye n'abashinzwe umutekano muri aka kanya imodoka ya Pro porobogisi irimo irashya iyindi ya ariyo bayirashe cyane umuntu umwe ni we bigaragara ko bagiye barashe cyane hafi y'aho imodoka iri guhira abitwaje intwaro basubiye mu rukoko bakomeza bavuga ko leta itabara kuri uyu wa gatatu nzeri yatangaje ko ariyo yagabye iki gitero kandi ngo yasenye uyu munara iti leta itabara iratangaza ko ingabo zacu zagabye igitero kandi zisenya umunara uyobora indege hafi ikibuga cy'indege mpuzamahanga cya meriki yore daye kiri i bujumbura uhereye muri gihundwe komine gihanga intara y'abubanza mu ijoro ryo kuri uyu wa gatandatu wa gatandatu uyu mutwe rero uvuga ko uharanira ko mu butegetsi bw’u Burundi haba impinduka uravuga ko abarwanyi bawo baba imbere mu gihugu kandi ngo babashe guteraho bashaka no mu gihe babishakiye

tukongeye gusubira gatoya muri repubulika iharanira demokarasi ya kongo aho bavuga yuko abashinwa muri eri cyangwa repabulike demokaratike di kongo bavuga ko abashinwa barashwe n'imitwe n'umutwe ny'ishyamba ndetse basiga ubuzima ni imari buriya bari bikoreye zahabu bavuga ko igitero ku modoka zikoreye zahabu cyaguyemo abashinwa babiri n'umusirikare wa eferi desi bakomeza rero iyi nkuri komeza uvuga ko abashinwa babiri n'abandi bantu babiri baguye mu gitero cya gabwe n'abantu bitwaje intwaro ku modoka zari zitwaye zahabu mu burasirazuba bwa republika ya demokarasi ya congo ni mu gico cyatezwe ku wa gatanu imodoka enye z'ikigo cy'ubucuruzi bw'amabuye y'agaciro cya tcm mining zari zitwaye zahabu yarivanywe mu kirombe kiri hafi y'umugezi wa kimbi mu karere ka fizi mu ntara ya kivu y'amajyepfo aha mu kivu y'amajyepfo ntibandumva ko bateze igicu umwe rero mu bayobozi muri fizi wo bita sam badibanga karongi yagize ati abateye bibye uduce twa zahabu barenganye mu bihuru abandi babiri bishwe barimo umusirikare wa efari ndetse n'umushoferi E kongo nkuko iyi nkuru dukesha aljazira ibivuga ndakomeza bavuga ko karonji rero yavuze ko abandi batatu bakomerekeye muri icyo gitero barimo umukozi wo mu birombe w'umushinwa n'abaturage babiri undi musirikare n'umukozi wo mu birombe bakomeza bavuga yuko yavuze ko abo bagabye iki igitero bari baturutse mu ntara byegeranye cyangwa se byegeranye yamaniyema ubushinwa rero n'umushoferi n'umushoramari bavuga ko umushinwa ni umushoramari ukomeye muri repubulika ya demokarasi ya kongo aho iki gihangange cyiganje mu nganda zicukura amabuye y'agaciro Kivu rero y'amajyepfo ikaba ikomeje kumvikanamo ibitero byinshi bitegurwa n'imitwe yitwaje intwaro kandi hakunze kuba amakimbirane n'urugo hagati y'abaturage n'amasosiyete acukura amabuye amabuye y'abashinwa hano rero hano rero izo ni inkuru iri muri repubulika iharanira demokarasi ya kongo bakomeje kuvuga mu buryo bugiye bunyuranye amakuru agiye ahari abanyarwanda n’abanyarwandakazi bakunze buruga rwacu nko kuri ganza ndetse no kuri tsinda ngira ngo hano twari indi nkuru twari twaberezida ku rutonde rw'igihe rw'icyitegererezo muri afurika n'indi nkuru hano uruzi hano ni rwiza yanditse vuba perezida kagame na bruce Melode ku rutonde rw'ikitegererezo muri afurika ni iyi nkuru hano iri aha ngaha ba minisitiri bane barayigoma kubera ibara ryakorewe ni inkuru zikomeje nyine kugira amakuru agezaho perezida kagame yavuze ikihishe inyuma ibihano byafatiye generale andre nyamvumba perezida kagame yavuze aya yenge ariko ndabona ari ariy'utubi ntabwo ndumva tutajya gufungura y'utubi kuko twasomaga twasoma agakamemo ibiri hano rero mu rwanda ndetse no mu bihugu bitugiye duturanye ngira ngo ni ibintu bigiye binyuranye cyangwa se nta amakuru menshi agiye anyuranye ariko ibyo twagiye tugarukaho by'ingenzi ngira ngo ni ibyo gusa ariko tutibagiwe cyane na gatoya y'uko mu rwanda nyine ibibazo bikomeza kuba ibibazo ariko ibibazo ahanini abanyarwanda bafite ibibazo bigendanye n'ubuzima bigendanye n'ubukene bigendanye n'imibereho y'abaturage bigendanye n'imibereho y'abaturage hano rero ari bavuga ko mu murenge wamuhoza mu karere ka musanze hari abaturage bahangayikishijwe n'abana b'abakobwa bataruzuza imyaka y'ubukure bishora mu bikorwa by'uburayi hano ni ikinyamakuru tivian mbona cyanditse inkuru facebook paje yayo

uburyo ngubwo ngira ngo ni ibibazo iyi nkuta ivubane rero ni kukomeza ivuga kuri facebook yayo paje ngo hari umubyeyi wo mu murenge wa rubavu ho mu karere ka rubavu uvuga ko yakubiswe n'umunyamagashinzwe abikorwa w'akagari agiye kumusaba serivisi kuri ubu yaranamwirukanye yaranamwirukanye mu murenge twajya kwaka serivisi warangiza ukanakubitwa ukanirukanwa ukanirukanwa mu murenge ni ukugucira ishyanga cyangwa se kuguca mu murenge ibi ngibi bigira ngo ni ibibazo bigiye gukekwa kuba ari umujura ba mukubisarapa batewe impungenge n'abana b'abakobwa bishora mu burayi kugira ngo iyi nkuru iyo yarahise tuzayitangaza mu nda aha ni abanyeshuri bavuga ko bari bishe umuntu uhuye rero mu murenge wa rusatira hari umugore wafungiwe mu kagari ari kuwe apfira mu nzira ni umusore wafungiye mu kagari ari ku bapfira mu nzira birakekwa ko rero yazize inkoni yari yabanje gukubitwa ubwo yafatirwaga mu cyuho avuye kwiba igitoki kwiba igitoki ugakubitwa mpaka upfuye hano rero na none ni tv one facebook page yayo urumva ko rero ibintu bitoroshye ibintu ntabwo byoroshye ubuzima burakomeye umurenge rero wabumbogo wo mu karere ka gasabo umugabo wo mu kigero cy'igihumbi mirongo itatu n'itandatu waviduraga ubwiherero bw'umuturage yaguyemo arapfa ibi nabyo ni ibiri mu rwanda kandi bakomeza bavuga ko mu murenge wa rwaza mu karere ka ka Musanze abaturage batatu bishwe n'ikirombe bacukuramo itaka ryo kubakisha hakaba hari impungenge ko hari n'abandi bazagwamo kuko byo irengwa mu bice bitandukanye by'akarere ka karere kuhabona itaka byo

ejo twese tuzaba turyoshye twishimye kimwe kandi tunezerewe kimwe nta wicara ngo yifatire undi ku gahanga nk'ibyo tugenda twumva twese tugira ikibazo kugira ngo umwe yumve ko yaciraho undi itaka cyangwa yanduriraho undi itaka ahubwo twicaye dushaka igisubizo kurusha uko twakumva ko igisubizo ari ugufunga cyangwa kubita ku munwa cyangwa kubita inyundo ahubwo dushakire igisubizo nyaho kirambye kuko aribyo bizarambye abanyarwanda imana ikomeza ibane inama